Halo, muraho neza ndabaramukije, Yesu nashimwe kandi Yesu nahimbazwe. Amazina yanjye ni Valentina Mukeshimana, mbahaye ikaze hano mu ijambo ry'Imana ry'uyu munsi tugiye gusanga mu Bami ba kabiri, igice cya 13 turasoma umurongo wa 14 dusoreza ku murongo wa 17. Mbere y'uko dusoma aya magambo rero reka tubanze duce bugufi dusenga Imana. Turagushimiye Mana yacu nziza, turaguhimbaje, uri rurakiranuka, utubereye maso, izina ryawe nirihimbazwe. Uwiteka dufashe uyu mwanya kugira ngo tuvuge ijambo ryawe, kandi dufashe uyu mwanya njyewe n'umuntu wese uteze amatwi iri jambo kugira ngo dutege amatwi ijambo ryawe. Muri byinshi tuba turi bunyuremo mu munsi wacu wose muri iyi si, Uwiteka reka dufate iyi minota 5 yo kumva n'ibyanditswe byawe byera, kandi turakwinjiza ngo bibe ibyo gusubiza imbaraga mu bugingo, kuko tuzi ko ijambo ryawe ari ibyo kurya bitunga ubugingo. Urakoze, ni mu izina rya Yesu mbisabye nizeye, amen amen. Rifite umutwe w'amagambo uvuga ngo gupfa kwa Elisa. Kandi Yehowasi akiri ku ngoma ye, Elisa afatwa n'indwara ariyo yamwishe. Yehowasi umwami w'Abasiriya aramanuka ajya aho ari, aramuririra aravuga ati, ye baba data we, ko wari amagare n'amafarashi ba Isirayeli. Elisa aramubwira ati, enda umuheto n'imyambi. Nuko arayenda, abwira umwami w'Abayisiraheli ati, fata umuheto mu kuboko. Awufata mu kuboko. Elisa ashyira ibiganza bye ku by'umwami, aherako aravuga ati, kingura idirishya ryerekeye iburasirazuba. Ararikingura. Elisa aramubwira ati, rasa. Ararasa. Aravuga ati, ni umwambi w'Uwiteka unesha, ni wo mwambi wo kunesha Isiriya, kuko uzatsinda Abasiriya muri Afeka, kugeza aho uzabatsembera. Amen amen. Iri ni ryo jambo umwuka w'Imana yampaye kugira ngo mbwire we muntu uri kureba ijambo ry'Imana kuri iyi cano. Umwuka w'Imana ari kukubwira ngo hari umwambi w'Uwiteka ugiye kukugenda imbere, ni umwambi wo kunesha, ni umwambi wo kunesha. Uyu muntu w'Imana we bamubwiraga yuko uyu mwami Elisa yamubwiraga ko ari umwambi wo kunesha Abasiriya, ariko umwuka w'Imana yambwiye ko ari umwambi wo kunesha ibyaha. We muntu w'Imana ukunda Imana ariko ugahora wisanga mu byaha bitandukanye, kubivamo bikakugora, ijambo ry'Imana rirakubwiye ngo akira umwambi ukugenda imbere, umwambi wo kunesha ibyaha, umwambi wo kunesha ibigeragezo, ni umwambi wo kunesha ibyaguhigaga, ni umwambi wo kunesha muri Kristo Yesu. Elisa niwe wafatishije ukuboko k'umwami amufasha kurasa, ariko ijambo ry'Imana cyangwa se umwuka w'Imana rikumbwira ngo muri iki gihe Elisa ntabwo ahari ngo agufatishe ukuboko, agufata ukuboko akwigishe kurasa, ahubwo dufite umwuka wera, ari we wo kutwigisha ndetse no kudufatisha kugira ngo tubashe kurasa kandi turase tudahusha. Pawulo yaravuze ngo ndaterana ibipfunsi simpusha, ngo kandi ndarwana kandi si nk'utazi aho ngana. Niyo mpamvu rero mu rugendo rwacu rwa gikristo duhuriramo n'ibizadusaba kurwana, atari ukurwana k'umubiri ko mu buryo bw'umwuka. Akira umwambi w'Uwiteka rero ukugenda imbere, ujye ubasha kunesha, uneshe ibyakurwanyaga kandi ubashe gutsinda ibyagutsindaga, byaba ibigutereye mu mubiri cyangwa se mu mwuka. Umwuka wera niwe mufasha wawe muri uru rugendo, kandi amasengesho yawe no gusenga kwawe ujye umenya neza ko ari ibihembura ubugingo bwawe, ndetse no gusoma ijambo ry'Imana. Iri ni ryo jambo Imana yari yambaye kuvugana namwe, tuzabonana ubutaha. Ndabakunda, bye bye.